Uyumunsirero ndagirango mbabwire cyangwa se mbereke uburyo wakwifata ku munsi uhuye n'umukunzi wawe ariyo nshuro ya mbere, ibintu ushobora kwitondera gukora cyangwa se ibintu ugomba gukora iyo uri kumwe nawe. Mu by'ukuri ibi bintu bizagufasha cyane iyo ubikoresheje kandi ukabyitaho akenshi, kuko biguhereza valeur cyane muri relationship yanyu. Ikintu cya mbere rero, reka tuvuge yuko umukunzi wawe arakubwiye ati uyu munsi iyi tariki ndifuza yuko twahura tukaganira tukareba aho uyu mubano wacu uri kugana, ukaba excited cyane ukavuga uti oh my god, mbonye umukunzi, mbonye uwo nifuje. Uyu munsi rero reka ntangire nkwakwanye ibintu byose, ntangire shyira ibintu byose ku buryo niba yampaye date mu by'ukuri hari ikindi kintu kigiye gukurikiraho, kubera yuko iyo umuhungu mu by'ukuri aguhaye date cyangwa se iyo umuhungu aguhaye opportunity yuko musohokana, akenshi uba excited cyane kuko uba ubona yuko yanyuzwe cyane nuko uri, yanyuzwe cyane n'uri we, kandi akaba ari ikintu mu by'ukuri ashaka kugira ngo mugereho. Rero muri video ndashaka kugira ngo mbereke ibintu ushobora gukora cyangwa se ibintu utagomba gukora kuri uwo munsi wa date yagutwaye hanze muri kumwe mwembi, ahantu hatuje cyane, ahantu hatari urusaku. Hari ibintu rero ugomba kwirinda. Ikintu cya mbere ni iki? Kuri uwo munsi ntuzakererwe n'umunsi n'umwe niba umuntu aguhaye date. Guys, niba umuntu aguhaye date birumvikana yuko ugomba kwifatarika kwawe kose, ugomba kwifata wowe wese ukitunganya bishoboka, ugakora imisatsi ugatera ipasi, ukambara ibintu bitandukanye, uhindaguranya imyenda kugira ngo urebe umwenda cyo ugomba kugendana. Guys, ikintu kiba kiri hano is a time. Iyo umwanya ukurangiranye, mwavuze saa sita, uhageze saa sita n'igice, so ugomba kubahiriza igihe. Niba umuntu yakubwiye saa tanu n'igice, hagere nibura iminota nibura 15 an advance, niyo waba wicaye aho ngaho murindiriye, it's okay aho kugira ngo ube late. So icyo kintu nakibona yuko wabaye punctuel ku gihe mwavuganiyeho, ya nta kabuza ibyo bintu bishobora kumushimisha cyane, bikavuga ati uyu muntu wo kugira ngo dukomezanye aho kugira. Ntugomba kunywa inzoga. Inzoga si ikintu cyiza cyane iyo utangiye kuba wumva yuko ushaka kunywa akayoga kugira ngo ube comfortable cyane, ugire ijambo ushobora kuvuga, wumve shy cyangwa se wumve amasonisoni ashobora kukuvamo yose, ugatangira kunywa inzoga. Mu by'ukuri ntiwikontrole cyane, uwo mukunzi wawe muri kumwe cyane, akenshi yarakwitegereza akavuga ati ese uyu muntu mu by'ukuri ni we nshaka kugira ngo nshyire mu rugo rwanjye cyangwa se mureke aho akomeze. So iyo rero akurebye utangiye kunywa, kuko mu by'ukuri umunsi wa mbere uba ukomeye cyane. Sinzi niba namwe mubizi, aho hasi muri comment ubimbwire. Umunsi wa mbere uba ukomeye cyane iyo utangiye kujya kuri date, utangira kumva butterflies mu mubiri wawe, utangira kumva ibinyugunyugu bitangiye kugenda mu nda, ufite ubwoba cyane, uvuga uti arambaza iki, bigende gute? Ariko iyo ufashe akayoga ya ukafata kave, akenshi wumva ufite morale igarutse, you know, ukavuga uti you know what, ubungubu ngiye kuvuga mfite confidence muri njyewe. Ariko mu by'ukuri iyo udakontroye ako kayoga, akenshi akayoga kagukoraho, akenshi ugasanga ugiye orsije, utangiye kuvuga ibintu bitari ngombwa yuko navuga muri uwo munsi. So no kwikontrola cyane iyo ugiye kuri date, ugafata inzoga zifite ubwinshi cyangwa se inzoga uzi neza yuko niyo kabara karahuri kamwe, akenshi ukakubona kagutwaye high, you know, ukajya high cyane, ugatangira kuvuga ibintu bitari ngombwa yuko ugomba kuvuga. So niba utari umunywi w'inzoga, so ku munsi wa mbere ugomba kwitondera gufata inzoga kugira ngo zitaza kugukoraho. Akenshi hari igihe utana ekilibre, uriyo wanyweye izo nzoga umuntu akaguprofita mu kavuyo bitari biri ngombwa. So ni ngombwa rero kwiproteja, ukanga gufata izo nzoga cyangwa ibindi ibiyobyabwenge ibyo ari byo byose uwo muntu yaba aguhaye kuri uwo munsi. So ni ukubyitondera. Ikindi kintu ugomba kwitondera ku munsi wa mbere ni ukwambara imyambaro uzi neza yuko utari comfortable muri yo. Akenshi you know, iyo ari umunsi wa mbere uritonda ukavuga uti uyu muntu ngomba kumwemeza, ngomba kumwemeza, ngomba kumwemeza, akabona yuko ari njyewe iturufu, ari njyewe queen, ari nta wundi muntu ushobora kuza hagati yanjye nawe. So ngomba kwambara
wa mwenda nzi yuko ya you know werekana ama hips yange yose werekana uburyo nteye umfashe ahantu hose you know ukamwereka ukamwemeza. So umunsi wa mbere ni ikintu ugomba kwitondera iyo utangiye ku dating umuntu, ugomba kwambara ibintu uri wumva kuri comfortable muri byo. Wambara ushobora no kwiyambara na jeans, you know, uka nugiye kwambara za nkweto ziri hejuru cyane. Ndavuga ku bantu batabimenyereye kuko hari abakobwa bazi kwambara inkweto ziri hejuru cyane. So iyo utamenyereye kwambara inkweto ziri hejuru cyane ukagenda kuri date mu byukuri uzi neza yuko kuzigenderamo biraza kukuvuna, cyangwa se ukambara jeans kwegereye cyane ku buryo nta mwuka ushobora no gutambuka niyo yakubaza ikintu uravuga wifatafata, kubera yuko you know nuvuga cyane ushobora no guhiturika. So ugomba kwambara umwenda uri simple, umwenda you know uri comfortable muri we, umwenda muremure se, umwenda ukwegereye bitari cyane, you know, wiyumva ko nawe ubwawe uri comfortable muri wowe. So umwenda ikintu kirinda kwambara makeup nyinshi. Makeup nyinshi ni ikintu gisebye byatari ku munsi wa mbere. Uyo umuntu aguhamagaye ngo mujye hanze, akenshi ubu nafite ubwoba bwo kumenya ibintu araza kukubaza, akenshi ibiganiro bari kukubaza bari byinshi cyane. Iyo wambaye makeup nyinshi akenshi you know ushobora no kugira ubwoba, ni ibintu bisanzwe se normal, ukagira icyuya. Ibaze rero ku munsi wa mbere urabona icyuya gitangiye gutonyanga tuk tuk. This is so funny, you know, ukagira ubwoba, ukagira icyuya, ukabira ibyuya, you know. So ni byiza kwambara makeup usanzwe uzambara koko, you know, ariko ntugende kwambara makeup ariko bwa mbere ugiye kuri date utabimenyereye. Hari igihe ushobora no kwiyambara kwambara makeup nyinshi ukisiga ibintu byinshi cyane ugasanga biri too much. So uwo muntu yakubona ati hey, hold on, uyu ni wa muntu nabonye kuri ahantu ari hose mwahuriye, ko wa munsi nabonye atandukanye n'uyu munsi. So ni byiza rero kuba uri naturel, ukagenda wambaye makeup itari nyinshi cyane, itari idakabije, kugira ngo wiyumve kuri comfortable, kuko ahangaha ni wowe wenyine ushaka kugira ngo wiyumve uri comfortable, kugira ngo ikiganiro uraza kugirana n'uwo muntu kize kugenda neza udafite ubwoba, kandi uri yumva ufite comfortable muri wowe, uri ufite confidence muri wowe, nta kintu gishobora gutuma wikanga. Ikindi kintu rero ugomba kwirinda cyane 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 ni ukuzana ibiganiro byaba ex boyfriend ex girlfriend bawe muri iyo conversation muba mufitanye. Uzirinde rero umunsi wa mbere kubwira umukunzi wawe ibiganiro nk'ibyo ngibyo, yuko ufite girlfriend wawe, byagenze gute, ukazana ama drama ya kera uyazana mu biganiro. Who cares, nta nuko ushaka kumva ibintu nk'ibyo ngibyo kuri date yange. Donc mbwira amagambo meza nyubaka kugira ngo ubuzima bukomeze. Ya so ku munsi wa mbere ya ntuzabwira umukunzi wawe ibintu byerekeranye n'umu ex, cyangwa se ibintu byabayeho, impamvu kimwatanye, muvuge ibintu biri preza, impamvu kimuri aho ngaho nicyo mushaka kugira ngo mugireho. So uzirinde kubwira umu girlfriend wawe cyangwa boyfriend wawe ikintu nicyo ngicyo. Ikindi kintu uzirinde kugira amahane kuri first date. Guys, hari igihe tujya mu kabari cyangwa se tukagenda muri hoteli cyangwa se tukagenda ahantu hatandukanye, you know, ubundi ukabona umuntu uduha ibiryo ubizana aho tuba twicaye, sometime akuzaniye ikintu utifuzaga, akuzaniye ibintu utasabye, you know, ukaba rude, ugatangira gutomboka. Ku munsi wa mbere uri wicaranye n'umuntu, ntaguzi uwo muntu icyo ari cyo, ntaguzi impamvu ki ari gusoma imyitwarire yawe, ntaguzi, you don't have a clue. So muri makeya kuri uwo munsi wirinda gutomboka, cyangwa se ukirinda ku zamura ijwi, gutombokera uwo muntu cyangwa se kuvuga nabi. Ya niba bazanye mitsingi basabye orange, niba bazanye citron wasabye orange, banayifunguye bayishyize aho ngaho, ugatangira gutomboka muri kamere yawe, niba ufite iyo ngeso ugatangira gutomboka. Iyo si ikintu cyiza cyo kwerekana kuri uwo munsi wa mbere. So ugomba kwitwararika mu bintu byose bishoboka, so ukirinda yuko uwo muntu agucishamo ijisho. Right, so nibyo ngibyo nagira ngo mbabwire yuko ugomba kwifata bishoboka kose ku munsi wa mbere, ukirinda kwambara makeup nyinshi cyane, ukirinda kunywa inzoga
kuko inzoga kenshi zirakuzambiriza ibintu byose, ugasanga wabaye umusinzi wataibara aho ngaho. So wirinde inzoga cyangwa ibindi biyobyabwenge ibyo ari byo byose. Ya wambara imyenda iri comfortable kuri wowe. Ikindi wirinde kuzana ibintu by'aba boyfriend girlfriend baba ex bawe, uvuge ibintu biri preza ako kanya murimo murakora mwembi aho kugira ngo uzane ibintu byahise. Nibyo ngibyo rero nagira ngo mbabwire uyu munsi. Nawe niba hari ikindi wumva ushobora gukora kuri date ya mbere cyangwa se udashobora gukora, ubimbwira hasi muri comment kugira ngo bigire icyo bidufasha, ndetse n'undi muntu wakwifuza gukora date agire clue uburyo agomba kwifata. Murakoze cyane, Imana ibarinde aho muri hose naho ubutaha. Bye bye.